Wandaye, nsohokera aha ngaha, ntabwo bishoboka. Urifata wowe ukigira indaya. Ariko ubundi urarinda inyita indaya mu myaka tumaranye cumi n'ingahe nakoreye uburaya? Unca inyuma, njye nkaguca imbere. Reba n'ubu ngubu nkuciye imbere. Ni agatangaye, naringize ngo uca imbere ndi n'abandi bagabo. Uzi ko unyiganye kandi ari njye uguca imbere? Ariko ubundi sha, muransetsa wa mugabo. Ubu si igihe navugiye kutasetse? Nari nzi ko uri kuvuga ngo nguca inyuma ndi n'ibigabo. Ariko sha, kuva nkuzanye twabyaranye rimwe, andi mabyaro yagiye he? Ubundi siriya mfite wowe n'uwawe. Uvuze ngo iki sha? Itenza ngukuremo iyo ndiba. Uriya dufitanye ni wowe wenyine Imana yaduhaye we. Urumva iki jambo mbwira sha, ufite uburyarya mu ndiba pe. Ariko umugabo wanjye, igihe wahereye nsetsa, warekeye aho. Ako kari agaciyeho, shitura rwa rubando munsi y'igitanda. Turashize none, umugabo wa ntukicuza. Nkanze uheruka gukubitwa ryari? Mu cyumweru gishize. Shitura icyo kibando nyine nkukubita. Ariko se ubundi mu byo wanzaniye gukubitwa birimo? Gukubita none urumva nakubita iki, ko mu rugo nta tungo tugira? Genda ujye ukubita hasi paka. Impamvu hasi ntakubita ni uko hatajya harira. Impamvu rero nkunda kugukubita ni uko uhora uvuga ngo mbabarira chérie, ni uko nyine bigira. Ubwo rero ugiye kujya unkubita mvuge ngo mbabarira wa rugabo. Urashitura icyo kibando cyangwa ntabwo ugishitura? Yigomye ndacuruzanya. Amuhana pe. Wari uherutse gukubitwa se? Uba witonze nkubwire, uba witonze nkubwire, mbabarira nkubwize ukuri. Aha. Ndi ingoma y'abaporoso, ndi umujura, ndi Uri intumva. Ingo zose duturanye ndabizi ko ari njye nawe dukundana. Ni gute uvuga ngo ndi intumva? Rero utansuzugura, nicyo kintu ngiye kuguhora. Ariko papa warasaze, iyo nkoni niyo kumukubita cyangwa ni ukumwica sha? Rwose ndabakubita. Ntabwo wakoraho, sigaho. Bwa bushegabo waba umwigishije. Sinigeze mba igishishwa, sinigeze mba indaya. Ubwo si ubushegabo yabukuye? Hano waruzi ngo ubwo bukoba n'ubushishwa bukuye he? Papa, ntumenyere. Ni kabiri wa nyogokuru, unasikia? Waba usaza we, ntunzaneho indimi. Ada, izi ngeso zose ni izo mu miryango y'iwanyu. Iwacu ntabyo twigeze ariko. Igihe cyose ko asuzugura avuye mwa nyogokuru. Ubwo habaye ibyana bigira ingeso mbi. Guhera ubu ngubu jya gukorera amafaranga mu mujyi. Urabona se nashobora akahe kazi? Hari ukurusha kurya. Icya mbere se ni ukurya? Ni ukurya wacyana we. Niba wumva ushobora gukora utari uguma, tujye duteka tubirye ureba. Ndakwaka icyo kibano, ndakumugaza. Aho reka muhinge makuberi. N'undi munsi wajya usaza we. Gasarize kuyanyata. Mwandange, musohokere mu nzu yanjye. Dawe haba.